Umva, murwane igihugu mugifate, mutugombore, ntibazongere kwica Umunyamurenge ukundi. Mumanuke Uvira, muzamuke Gafinda, mugere mu Minembwe, mufashe Makanika. Aravuze ngo tuzarwana nk'imvubu, mubakubite. Masunzu muzamutobora impyiko muzita muri Tanganyika, agasuzugura ke karahagije. Ba data mwe, murasa nk'Imana, muhetse isezerano, muhetse isezerano, mugende. Ndi kumwe namwe, nanjye nzabatwaza imizigo. Ndi kumwe na, umva, nzaza nikorera amata na za kawunga mbatwaje. Umva, mugende, mugende, mugombora abana bari mu gihuru, ntibarya, ntibanywa, ntibasinzira. Muzarwane nk'imvubu, imbwa muzikubita, muzice. Zadusuzuguye. Makanika yariye ubwoko na Masunzurako yari ubwoko, yarabumaze. Mumute muri Tanganyika, mumubage. Ariko man, abana b'imyaka 12 bari ku rugamba, bari kurwanira igihugu, imbwa y'umusaza yataye igihugu. Murwanire abana, mukomere. Ni ukuri kw'Ibara, ngenda nezerewe, mfite ibyishimo mu mutima wanjye birengeje iby'abandi bantu bose. Nabyutse saa 9 ntegereje kumva ko bafashe Bukavu. Abana bahageze bahetse isezerano, abana batuje, bafite amahoro, nta bibazo, ntibari kurwana n'umuntu. Masunzu bazamujugunye muri Tanganyika. Makanika aravuze ngo tuzarwana nk'imvubu, tuzarwana nk'imvubu, tuzinjiramo neza. Ubu bagiye kumanuka Ngomo, Kamanyora, Uvira, bazamuke umusozi. Makanika azaturuka ruguru, baturuke hepfo, babahurize hamwe. Bazemera kuko ibi ni cyiza. Babayeho nabi, babica saa 6 na nimugoroba, ariko nibakomere, bashikame, turi twirwaneho. Udashoboye kurwana navuge, ariko tuzohagera kuko ibi ni cyiza. Tuzofata igihugu kuko ibi ni cyiza. Duhetse isezerano, turi kurwanira ukuri, turi kurwanira Umututsi wabujijwe uburenganzira, bari kwica kuko avuga Ikinyarwanda. Bagende, Mana, nanjye ndi kumwe nawe. Mubona kuri mwebwe igihe cyari kigeze kugira ngo mube mwabohoka? Neza, agasuzuguro karashize. Ako mana, ubu Masunzu ari hehe? Bamujugunye mu kibira, bamujugunye muri lake, bamujugunye muri Tanganyika, bamubage. Uyu Masunzu muri kuvuga, ku bantu badukurikiye, ni mu ntoki? Oya, yabazega ubwoko, yarabwishe, yarabumaze, yarabumaze, nta muntu asigaje, keretse ngo gufata umwana we yabyaye ngo amubagabage, ko nta kindi kintu yokora. Yaratwishe, twarirutse. Abanyamurenge n'abari muri za Amerika, he hose, muze, muze mujye kubaka iwanyu. Mubona amahanga atumva impamvu ya M23 akwiye kwitwara ate? Abatayumvaga ni abashigikiye Tshisekedi, kandi nta kundi twabigenza. Twebwe icya mbere nuko duhetse isezerano, tuzorwana. Nibatemera, Imana izabemeza, nta kindi. Wagaragaye mu gitondo urimo urahobera abasirikare. Nari nezerewe. Wishimye. Nari nezerewe cyane. Ibi byishimo bisangiye n'abandi muri rusange? Utishimye ni wa Munyamurenge ufatikanyije n'Amasunzu, ariko abafatikanyije nabo nabwo bari kubona ko imbaraga zashize, baremera bakureho amaboko, basanga abandi. Muze twirwaneho, nimutirwanaho ntawe uzabarwanaho. Imyaka igiye gukabakaba 30, by'umwihariko Abanyamurenge n'Abatutsi bavuga Ikinyarwanda b'Abanyekongo by'umwihariko barabaye impunzi mu bihugu bigiye bitandukanye hano mu karere no hanze yaho. Iyi myaka mwayisobanura mute ku rugendo rwanyu by'umwihariko? Nge sinavuga ngo imyaka 30, kuko iyo myaka ntayo mfite, ndi munsi yayo. Ariko kuva namenya ubwenge twirukaga imisozi, tuzamuka imisozi, twiruka amasasu, duhungira kwa Kagame. Kagame aratwakira, ni umubyeyi. Ariko ndagira ngo mbwire abantu birutse, bahunze, bari mu nce zitandukanye, mu bihugu bitandukanye: mutahe, mutahe, amahoro yabonetse. Mwambonye ku mupaka nakira abana banyweye amata. Imfura, imfura z'u Rwanda, ndazita z'u Rwanda, ni u Rwanda niko rwanyakiriye, niyo mpamvu mbita u Rwanda. Turanezerewe, utumva ko tunezerewe sinzi ahari. Abari muri Kenya, za Uganda, he hose muri gukora utuzi tugoye, mutahe, musubire iwanyu, musubire iwanyu ku ivuko, mugende muragire inka zanyu, mugende mwicare iwanyu, mugende munezerwe. Kandi umunsi bazazamuka Agafinda, nzaberekeza abo bana, nzagenda mbatwaje imizigo. Mana, tuzobyina igisirimba, tuzanezerwa, isi yose ihagarare. Mubona igihe kigeze kugira ngo? Kirageze, kirageze ngo dutahe. Umutabyemera ni akazi ke. N'abahanuzi barabibonye ko tugomba gutaha. Dutahe, dusubire iwacu, dutahe, n'uri hirya n'uri he. Nanjye nafashe inzira, nagiye. Muze namwe abataragenda, muze tugende. Muyomba aradushigikiye. Muyomba ari kurwana inkundura, makanika ari kurwana. Yaravuze ngo tuzorwana nk'imvubu. Nimuze abari kure n'abari hino, mwese muze tugende. Tuzataha. Yego, murakoze cyane. Murakoze. Isezerano. The journalists are the one who are given the permission. So, Turi kumwe n'Imana, Abanyamurenge. Yes, Imana iba igihugu kirabohowe, igihugu kirabohowe.